hari breaking news ubwo turagenda tunabigarukaho ni barwa imaze kwandika kakanya n'ubuyobozi bwa ekipe ya Marine Etincelles na Rutsiro bagumutse cyo bita kugumuka kazu Marine Etincelles Rutsiro basabwe ko bagumutse no gusabwa ko bashaka ko bakiri baranditse bati bwana munyamabanga mukuru umusigira Ferwafa impamvu gusubiza ibarwa yanyu ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 11/2021 ubuyobozi bw'amaikipe ya Rutsiro Marine na Etincelles tubandikiye tugira ngo tusubize ibarwa yanyu nomero 912 Ferwafa karongo 2021 yo ku itariki ya 16/11/2021 yasabaga ubuyobozi bw'amaikipe yavuzwe haruguru kumenyesha Ferwafa ikibuga ayo makipe azakiriraho imikino kuko Stade Umuganda itemeye kwakirwaho imikino ya shampiyona 2021-2022 kubera ingaruka z'imitingito yatewe n'iruka ry'ikirunga cya Nyiragongo ryatumye hari ibikorwa remezo byangirika bwana nyuma yuko ayo makipe yateranye agasuzuma ibyo mwayasabye yasanze aho gomba kwakirira imikino yayo ari kuri Stade Umuganda kuko nta bushobozi bwo kwakirira hanze ayo makipe afite upende usipende ukubari usikubara kona kono yongereyo bo barakuba bati ni kumuganda upende usipende kazo none se Ferwafa ikindi Stade Umuganda ntabwo yangiritse bikomeye kuburyo itakwakirwaho imikino n'abafana ngo baze icyo bemera kwa gukira n'abafana bo barabyemera kareka niba nabyemera bo barakuba bati n'abafana bagomba kuzamo bagumutse kandi stade ngo ifite ntuzi ishobora kugwa ariko ahantu ngo bafana ngo ahantu abafana bi ahantu abafana bicara ntaho bihuriye ngo icyangiritse ni vestiaire n'ahandi hantu niba ari he kandi hakuriye abafana bicara n'ikibazo ngo nta kibazo baravuga ngo dushinge nanone kwibarwa yo kwitariki ya 16/11/2021 ejo bundi akarere kandi kiye ministeri ya sport ikagaragariza ko Stade Umuganda nta kibazo gikomeye yagize cyabuza amakipe kuhakirira imikino kandi igaragaza ko igaragaza akarere kabona ko stade yangiritse turabasaba kutwemerera kwakira imikino kuri Stade Umuganda bimenyeshejwe ubuyobozi bwa Perfumo Club bagomba gura na Etincelles bimenyeshejwe mukura Victory Sport igomba gura na Marine ko imikino igomba kubera rubavi bya hani ne dushaka kubyuma ne dushaka no kubimenya makipe atangiye kumenya uburenganzira bwa Rutsiro agomba gukina he hano natangiye kubyemera Rutsiro yo Rutsiro harigeza cyane nande n'ungura ariko nyine Ferwafa Rutsiro cyane nandira Rutsiro Ferwafa avuga ngo akora ibintu byorohera amakipe 18 Rutsiro neza cyane na gasogi ni gasogi saa 6 izakirwa na gasogi Rutsiro irazi Kigali sata n'igice ariko Marine Richari, Fane Richari. Na unu wale liko Richari. Aho mbemele. President wa Etincelles. Ama chipa liko. President wa Rutsiro. Ashira horo go. Bakunda kuvuga kwa jenda numuri ndanguba kuri rya koti ryiwe. Niko bakunda kumusezi zangwa jenda numuri ndanguba. Uru. Foste vera. Foste ashira kaka kwa mbaza jaba kachira hanga. Afitizina Richari. Afitizina na kunze chani. Aruko mwundi mwanya nangi. Nitu kwa nsanzi mfura. Jada Masen. Impamvu nanje bavuze bati mupende musipende. Tugomba kwakinira. Turakirina twebwe muganda ibyo kutubwira ngo hani nitubikozwa. No president wa Jada Masen ari mikoro. Uri hano Masen kazu. Jada Masen Ferwafa. Hari cyo uribunganireho uraba amafaranga. Basonje muri mari ya sezo kazu yarangiye. Niyo bagurutse twebwe turabafasha muri transport n'ibindi. Naho muzacumbika. Cyo ndakemera. Kuko ni ibintu bitunguranye ibyo haje ibintu nk'ibi by'impanuka. Haraho uvuga ngo twebwe turabafasha muri ibyo ariko wibwira Marine mu bushobozi bwawe muri budget yabo ntoya bagira ngo bazaza kwakirira niye hane tari Kigali se ahantu hari ibigo bya synthetique ni huye naye bazo umuntu wava rubavu ngo agihuye ni kuri umuntu uvuye rubavu ngo age muhanga naho nubundi ni kuri birarutwe no kwezi Kigali none se zo kibeza Kigali zikiniki Kigali kuko bamwe bakambiki umuyobozi w'akarere sinarinzi ko ari hotel uhamyambuga Olivier warakubwiye ati ibyo akare stade nta kibazo na kimwe ifite ati ni mutuyobye ibyo Ferwafa bikweze president ibyo Ferwafa bikweze ibyo nyine byo kuvuga ngo stade uziko Ferwafa bihagari yari hagaritse kibuga nyine bagira ngo bitewe n'iki sabe kwiye bitewe no ko ministeri kibuga kimaze kwa kimwe ministeri yari hagaritse kibuga Ministeri ya sport, si ministeri ya sport zaragaritse kibuga. Biriya iziranyego z'ministeri. Urumva ante sport. Amaba ministeri yaragaragaje uburyo. Oya kandi barwa tuyifite. Kuko biriya bintu byinshi. Urumva ibarwa ari hari. Bo bagaragazaga ko ikubera ikibazo cy'umutingito wabaye. Bafite impungenge gitemere gukinirwa aho bashaka handi.
bakabinyuza muri Ferwafa. Ferwafa noneho imenyesha makipe ko agomba kumenyesha byihutirwa aho bagomba guhita bakira imikino mu buryo urabyuka ko na Faustin Mugoroba yatwandikiye muri grupa tubwira ngo Rutsiri zaje muhanga bavuze bati nti numvishe president wa Rutsiri ngiye nakano namatwi yange abiri aganya ku Mugoroba n'umuntu bitagusa bigira imana yavuze ngo twebwe niba bitemeye ko dukinira hariya championnat turayivamo nuko yivugiye ko birahenze birasaba yo aravuga ngo bishyuye hotel umwaka abakinyi bacumbitsemo bishyura ibiryo bya meza atandatu akarare gasohora bije y'umwaka uyu munsi kuvuga ngo baze gukodesha handi cyangwa baze guhondera transport amafaranga arava hehe etenseri nayo kariya kare karuba etenseri irakura amafaranga ko baze gukora kara kura amafaranga urakoze cyane ayo baba ko ikintu nabakundiye kazu nuko bafite ubumwe no makipe nicyo kintu nabakundiye ubundi bafite ubumwe z'ikintu bakubwira nibaza nabantu nungu yivuganye nabara president na makipe arambwira ngo ntabwo ministeri ari ikora inyigo y'inyubako babwire Rwanda Housing ebishinzwe kubaka n'icyo ndacyemera ministeri imunzi nibiza bakora inyigo batwerekera raporo iyo stade niba koko yakinirwaho icyo ndacyemera ngo nayo nige kuvuga se stade bazayisenyese ko niba umwe mu bakiniraho niyo umwe mu bakiniraho amaherezo zaba yacu kese nawe azayisenye bakubaka inshi cyo nanye ndacyemera kazu kandi stade zwihe atabaye atabaye bagaragaza raporo izo nzego mvuze bakavuga bati abashinzwe iby'imyubakire bakavuga tubona yabwa n'impunzi yaduha iyi raporo stade ntigomba gukoreshwa ariko usirabwira abantu ngo nimwemere kwakinira warangiza ngejo ngo muzakina warangiza ikipe ushaka kuzibarisha nabi amakipe ifite ubukene ni rero kuzana ibirarane abatari ngo bazanye ntibatunga ikipe Ferwafa ni rero kuzana ibirarane bitari ngombwa ushaka kubarisha nabi wizana ibirarane bitari ngombwa reka bakinire hariya niba ikibazo gikomeye n'ubundi kizagaragara abashinzwe kubaka se ikigo gishinzwe icyo muvuze nange icyo numvise banavugaga bo baravuze bati iyo ministeri na Ferwafa nibazana abantu bashinzwe kubaka banareba uko bimeze none basesengure twese duhari ariko nabo dufata icyemezo twe tudahari ngo dufatire icyemezo niba dufata icyemezo uraduha transport ibyo kazungu yavugaga uratugaburira uratudeplasa Saddam uradutunga ikigereze kuri byose Ferwafa kene ikikeneye kunibaza imikino ibiri imaze kwakinirwa none se hari ikintu wabonye giteye ubwoba muri iyo mikino ibiri nanye nabonye nta kintu cyabaye hari ikimenyetso babonye bavuga ati reka dukize abantu hakiri kare nibyo kabisa hari ibimenyetso babonye Ferwafa yashinyiraho ubuvugizi turabubakoreye twemera ko ministeri ari abantu babashishoza ari n'abantu babahanga ari n'abantu bareberera abaturage kuko umupira w'amaguru navuga ko ari imyidagaduro iza nyuma y'ubuzima bw'abaturage ariko nanone ku rundi ruhande nibicare barebe abo bantu batumye basesengure barebe se koko ibyo batubwiye nibyo niba koko basanze ari byo nibashaka uburyo bashobora gufasha kubwira Ferwafa bafashe mu makipe kazungu kwideplasa no kubaho kuko nabwo bakigira ngo abantu bajye ahantu hari risk pe ariko nanone nibakora ubusesenguzi hari tamtam na sensitive hari oya nibyatsi nibyatsi wa mugani ni mamace bani bazijyana aho kugira ngo ubazane ikigali nanjye nabyemera nibakine tamutamo nungu no nabyemera bwo ni tandukane tamutamo n'ikibuga kimusanze cyangwa cyagiye musanze se nuwazi imvura yaguye no kwa gicumbi nubundi wibuke nubundi bakina n'abafana bahari nibaje tamutamo tibakita mutamo nibaje tamutamo cyo nanjye ndakemera abafana tamutamo ko bitago byagorana bajya mu misozi no mu mashyamba bagiye mu none so abiye nago habonye kamera iba kugira gute numwe umusozi wa Rubavu na Rayon Sports yashyizeho banderole hejuru kuri mu Rubavu icyo wenda abashinzwe umutekano bababuza ni ukuza ku kibuga hariya ariko kujya mu biti n'ahandi biragoye kubabuza ariko icyo mvuga aho kugira ngo bazane Kigali bakina tamutamu ahubwo aho kugira ngo bashyire muri iyo mibare igoye babareke bakine nk'abafana biraruta icyo nakemera bakomeze kine n'abafana icyo nakemera kine n'abafana stade ikomeze isesengurwe uyu abayobozi bo baranabyemera kuba bati twebwe abafana ntacyo byabitwaye ariko nibakomeza no kubikomeza niyo mpamvu babishyize mu ibarwa ni nka byabe ni wa wundi yavuze ngo ndabirya kandi ndyame si mpinga nubwo wampaye akazi ndabirya ndyame aba nabo bati niba mwanze ko twakira match ngo dukine hano no n'abafana turashaka ko baza nono wabyumvise akazu bavuze bati ni mutana byoroshye turashaka ko n'abafana baza bari gukora ibintu sana mananiza urabizi neza amikoro ya makipe yo mu ntara cyane rwose kuvuga ngo urazana Kigali si n'ahantu uvuga ngo uziko byoroshye kuvuta ikipe y'Kigali ijya muhanga nkubu uvuza amakipe y'Kigali kugenya Nyamata biroroshye twe biratworohera wafunze ku mahoro regional imira koreshwa irahari barahita bayikoresha bose regional igira ikibazo nko ushize byagenze barajya ku mahoro bya kafu barajya Nyamata ni hafi cyane aya Kigali niyo mpamvu yasabye muhanga sikure ariko none urebe umuntu wa Rubavu arayahe musanze ari kibuga cyane ndakemera rwose nacyo kirwa na musanze ubwacyo none se yongera amakipe atatu abane